Ubu ugiye mu Ruhengeri? Ngiye mu Ruhengeri. Ugiye kujurira umuceri n'ibinyama. Ko ndi kubona Eric ashaje, afite inkumi. Mama humura, azaza mukazana mwiza kandi vuba. Buriya nawe ari kubyiga. Buriya se Madi. Uzi ko uri mwiza. Ariko mareka nkubaze. Ubundi iyo umuntu yakunze umuntu aba ameze nka gute? Tugende kuri wa muntu hahandi bajya babikuraho hano kuri telefone. Noneho ntaduhe za zindi z'umutuku byazitabanye. Agenda duha za zindi za 500, 1000. Oya kuko duza 500 gusa nizira. Ya ngo bibe byinshi. Abana mashini bitinda ariko biremeye. Sawa. Baramutse neza ba. Bite sawa. Neza. Meze ute? Neza neza nawe. Sawa ndabona bikunda. Nese ubwo mbona utagiye bisho byagenze bite? Naraye nyine nabuze ibitotsi nta mpamvu ntazindutse. Sinakubwiye ngo ugabanye ibyo bintu byari by'amafilime. Oya ntabwo ari amafilime nuko nabuze ibitotsi bisanzwe. Subiza isaba njyana niyigira kuririmba. Abana sinzi uko utazabona basiga n'ishuri. Abasombe bakigenda. Shagiye kuntamamwa. Abana nabo baramutse. Ntare. Ariko ibyo bya filime bigabanya. Iri kureba urareba filime sinzi bazatuma tutagusubiza inyuma mu kintu. Filime ngiye buriya nta nubwo nzikunda cyane. Ikintu nkunda ni muzike ewa ntabwo kuba ntambaye na kutari ni amahirwe. So mama witeguye ute? Wowe ntabwo wakumva ukuntu noneho nezerewe. Nibazaga amazamu cyangwa gusa byara. None ngize amahirwe no wanjye. Ndumva ntari irungu bagiye rimarize nabi mu cyaro. Okay. Urasa twamusize rwese ahubwo se uragenda ryari wowe? Ngiye kugenda mu mwanya ngiye kumureba turaza guhura nimugoroba uvuye ku ishuri nawe ndabavuyeyo. Ngaho ni isaha rwose cyane ntabwo wabyumva. Okay, noneho muva ku ishuri uze kumutunganyiriza twatumye umwezi akunda zimwereke ko ari ku mujyi. Cyane rwose nanjye niyo ngenda ahubwo ntakerewe. Okay, uze gutwara iriya kadi uciye kuri banki uratira amafaranga ubwo rero twatumva amakuru ntiwibagirwe amabeni. Uzi ko ewe data we uzi ko ahubwo nanabyibagiwe ako kantu. Nari reka ngende. Sawa ugiye nanjye nsoza akazi ubundi nerekere mu cyaro kuko uko byifashe. Sawa. Okay. Wiriwe mama. Ube mwana we. Yego. Ndaho. Yego. Sanze hamaze se mama ngo mwiza. Yego mama. Ndakanga we. Nta kibazo. Yo mu Ruhengeri muri aho si muhungu wawe. Nta kibazo. Ewe we. Turakomeza. Wazindutse se rubyiruko rwawe? Mama twabivuganye igihe mperukire. Twumvikanye ko tuzajyana. Uje kunshikiye. Nje kukureba. Uje kunshikiye. Oh, twari twarabyemeye mama. Nje kukureba gubu si ku cyaro ndetse basi twese. Tujyanye mu mujyi mu gakeya. Sipe! Sipesi! Mama nzakugaruka za kubasura ni ahubwo urite. Kabwire Sipesi yego. Tuza. Wowe ndagiye. Gira witegira nyine muri harimo imyenda wambare ze tugende. Yego. Sipe! Umva sipe ngiye mu mujyi. Ugiye mu mujyi utatubwiye. Ngiye mu Ruhengeri ndaje kukinyira we. Tubwira se tukaguherekeza. Uba ugiye mu Ruhengeri. Ngiye mu Ruhengeri. Ugiye kujurira umuceri n'ibinyama. Ahubwo shaho sibye. Agasororo nari nakamaze ntagufitemo akadomoro ngo mpe ngende nyweye. Ngwino nje kuguha mu gapipa kare. Bagenda ukanzanire. Genda ukanzanire nka Jane. Nka Jane. Ariko se mama, imisuru sinakoze imisuru. Mujyewe ntabwo imisuru bakundaga, ubwo se turajyana mu modoka. Ndaje ndamwiki. Uragira ngo fanta. Uragira ngo ka fanta mama. Ahubwo gira vuba uze tugende. Zazi ndizo mu bukwe. Nkazazi n'ubwo bari kunywa mu bukwe. Niza. Ambara uze tugende mama na. Ngiye kunzanira nako ndagiye. Kara ka sipesi nta kibazo uravana ugasomye. Nawe mu gihe uzaje uranywa fanta. Ariko mama nawe rwose uransetsa kwe. Mwana wawe wabuze n'utuboga koko. Uri kumbwira utuboga uransetsa. Urabona ko ugiye ngo uramutse utari nko hepfo tugureke n'ubundi ni mutoya hanameraga n'ibyatsi n'ibishyimbo ntabibangamo ngo byose tubitere ndi kugira ngo dutere uragwa haruguru gusa ibindi tube turi kubirya uranga none ngirwo. Ntabwo nkubwiye ibishyimbo nkubwiye imboga hano haraguru ko dufite akarima k'igikoni iyo usoroma utuboga Gahinga imboga kuko ukiri imboga z'ibijumba zitagira ibishyimbo nawe nta n'igikukuri. Ntabwo uzikata urambikaho umuntu akajya aratamira. Ndabiteka nimugoroba. Twese mwana wawe nimugoroba. Erega twebwe dushaje tuba twikenereye imboga. Weho ndi kubona ushoboye no kubimiragura. Nkabimiragura. Kumiragura icyo by'umweru ariko icy'umuhondo nicyo ndongera kurya ndi kubona kurya nk'inzihiri. Mbese njye baba babivunike nyine kuja kubikura. Kubikura se no kubitera. Ahubwo ni ugushaka imishingiriro nayo kari agasigaye ukajya kugashengerera. Uzayitura nanjye nzayishingira igihe nakoreye se wabonye ingana gutya ugira ngo yari ikuze. Yarigo mana nawe uransetsa. Tamira. Kanyimirire nyine nuko mbona izo mbaraga zo kujya kubikura. None se mwana ahasigaye uzikora imishingiro njyewe nshingire kuko ndashaje. Reka nkubwire tujye gutitira imishingiriro tuyiraze mu murima wenda ejo n'ejo ejo bundi turakuyishingirira. Nta kibazo ariko mwana wawe ukuntu kurya nabyo umenye ko ibyo byamvunye ibi reba hano harimo vitamine niyo mpamvu udakuraga. Ibi bitera bitumaga mu nda nanjye niyo mpamvu imboga ndi kubikora. Oya reba njye baramugeze nkono. Ngaho tuno watujya nimugoroba. Ariko kubera ko natubonera agashera kwa Nyakigeze. Niboneye agashera naramuka. Nta kibazo. Mama ngaho mu rugo rero. Yego. Naba ndibera. Uburete ni shaho ni yayindi bavugaga muri bibiri. Mama nuko mu cyaro nyine ujye ubona ukuntu ameze ariko ntahatwaye nyine ubibu. Yesu we. Uzahamenyera mama. None ko ndi kuyireba. Uzahamenyera nta kibazo. Nta kibazo uzahamenyera. Ndagwa. Oya ntabwo uri bugwe. Ahubwo ni karibu. Mama, ngaho icara ni karibu rero. Narabivuze. Narabivuze ko nzagira umuhungu mukire. Byabaye we. Mama icara. Ruhuka. Urugendo rwabaye runini. Icara uruhuke. Icara nta kibazo mama. Mama ntawe icara yewe. Icara. Ngana wa. Ruhuka mama, ruhuka utuze. Mama nuko menye kwicara kugasambira mu cyaro ariko izi ni intebe. Uraza kubona aho uzajya uba nta kibazo. Umuntu atazagera hano akamubwira ngo izi ntebe ntaziraramo byari bamenye ibyo mu cyaro. Uzifate rwose uzihagarare. Sara! Ariko mama. Waratinze sha! Sara niyo. Ariko wanjye yabaye mwiza we. Mama. Yewe we. Cyasanga uyu mama arahageze nyine. Gusa mama nawe ntiwaruzanya koko akagikuremo. Icyo kintu bagikubwira ngo gisige no mu cyaro. Ndebera n'ukuri. None se sama n'ubwo umujyi wanyu. Oya ntashyira. Namenye kwifubika iwacu ku ishyamba harakwanjaga. Oya tuzakugurira ibindi bigira ikibazo. Ariko iki kintu oya ntabwo. Rwose izana akantu. Nta kibazo rwose iki cyo ntabwo gikwiye. Harakonje mwana wa. Yego nta kibazo icara n'imipira n'iki by'abasirimu. Mva wowe ntuducyoteze ko mukazi mwana wanje. Iby'abagezweho. Sawa. Si uri gutakema. Ahubwo. Ndabizi ko ukunda amandazi. Muri cya kintu gikure muri salo kijyane. Nta kibazo. Mama, reka bakuzanire ku ndazi nizo wikundira. Ariko nangire nyine igice cy'unganye. Bagiye kukirambika hirya nta kibazo mama nawe. Si kiriya kirunga cyagikeneye. Niko. Ndaje ndiyorogose kimwe y'imvura. Turagushakira ikindi cyo kwiyorosa ariko kiriya cyo mwana kirashaje rwose. Ako mwana wa yibe nagateke wanzaniye bugeni. Nuko nahise mba mu cyaro. Kugira ngo nzaja mu misa. Zundi ku cyumweru nazaja mu misa. Nkabereka. Ushaka kuja kwereka Korodina? Izi nkweto nizo mwari wa mugore wa ntuzayambaraga. Mama nta kibazo. Mama ugomba gusimuka. Nta kibazo. Wajya kujya kuri ya mishushwe. Mama naho uransekeje pe. Ibishyugutwe. Mama arasetsa mama. Igo. Nza ngozana n'akantu mwe. Ugiye kubyibuha. Mwana wa nangu. Mama ngashiki. Mama nawe urasetsa rwose. Wakumva ukuntu yaryoshe. Ma irya? Ntacyo irya rwose rwose. Umva ukuntu yaryoshye. Mama wariye se ariko kandi niba ntacyo bitwaye. Ariko ntayo se usanganje. Nyine afite n'ingofero mama murasetsa amandazi agira ingofero. Mama akira n'agafanta. Mwugo yitakuye. Mama arahari rwose wowe wisanzure ntugire ikibazo. Agafu karimo nyamwana. Ntibimenye hari umwana urimo agafu. Izo ziramusururu ndaranga bagise mama amandazi yawe Yaryoshye. Ndakuzi ntiwarya nuriya. Urasekeje rwose. Mama asoma. Sinabwiwe ndakafata. Ndakakwambara mwana wewe mama nakoza mukamu. Mama ukunda ryoshye. None naho kutarabona ubwoko bw'umusururu. Nzaba ntambuye nasubira mu cyaro. Yamusaga tukajya kuzana ye. Oya pe. Ariko nawe shikira. Ndakakwambura mwana we. Sinabwiwe ndagafata. Sinabwiwe imisuru tuyisize hakurya hano. Umukecuru yikumbura imisuru byizamukana bro. Ndamama yishakira agasuru. Wabisezeranye ko ndi umefanta umusuru rwose kabisa. Ariko azamenyera nuko ariko akiva mu cyaro. Ngaruka byo mu cyaro. Yesu ubwo firigo zuzuyemo fanta koko urukona imisururu zizava. Mama. Ihangane. Biraryoshye basoma mama. Mutajya ngo ndabasuzuguye bana. Zoom. Kararyoshye ariko sha ibi bintu biryohereye murabizi. Uzamenyera. Igiyoka cyanjye ntacyakorana nacyo. Mama. Umusuzu ngo nzajya kubona koko. Menyere kunywa fanta. Ubwo nzaba ndi kunywa amazi mu gihe utari wanzanira umusururu cyangwa nzisubirire mu rugo. Mba mama nanjye. Okay. Ngaho ngana n'umukobwa wawe. Namumera aho abiri uze kumwereka kuri ibintu byose nta kibazo. Ingo mwana. Ese kari mama wanjye. Naho amasafuriya babwiraga turi buzane ayo hano nta masafuriya ahari nta kibazo gihari rwose. None se ngari. Tuza kubwira byose abikubwiye. Sawa mama, mwe muganire. Nukuri nyine bacanisha umwambi gusa bigahita bishya ako kanya. Uzabimenya byose ukuntu ibateka ifi, ukuntu inyama umva na spesiyale byose uzabimenya humura. Sipesi yageze hano mu mujyi. Oya, ni ukuntu nyine bateka ibiryo mama, ni ibiryo batekesha amavuta gusa nta mazi. Ka sipesi? Oya, sipesi wamusiza wa muturanyi wawe aracyamwibuka. Wowe wamusize mu cyaro ahubwo ni ibiryo byitwa spesiyale. Ubu muryaga ibiryo byitwa sipesi? Spesiyale. Yabaye. Aya mama ntabwo ukabya kugira ni spesiyale ntabwo ari sipesi. Ahubwo irya mandazi niyo twayaguriye none ndi kubona ahubwo twayiriye. Wakarabye amaso ntiwisiga amavuta. Kubera iki? Ko ndi kubona wabaye umweru. Ni make-up twitera. Ibyo nabyo rero ntundi kumenya ibyabo. Uzabimenya tuzamarana iminsi uzabimenya. Ko ndi kubona Erika ashaje afite inkumi. Mama nyine ndabizi tubanye igihe ariko nta bakobwa njya mbona baza hano. Ubu nta mufana afite. Ntawe njya mbona. Akamura abana. Nta mufana afite? Reka. Nta bakobwa njya mbona hano. Nta n'uwo yari yambwira ari dutegereza azaza. Munyana naruha munyana naruha. Oya nta kibazo. Ntabwo mubiganira ngo sinakubwire. Oya buriya wasanga ari kongera amafaranga. Nanjye ni ukumera wumva biganga kumanuka. Kubera icyo kibazo se? Ubwo wambwira umwami ufite iki kizu kimeze gutya wagira ngo ni mu ijuru. Niba ari za mahanga baba bari kuvuga ko ari uko. Nyine hari igihe ashobora kuba ari kugenda yongera atarabona n'uwahitamo. Tegereza azamutwereka. Ibyo si birashoboka. Cyane wowe. Oya. Naje umwe. Oya mama ugira ikibazo. Ugira ikibazo azakuzanira mukazana. Oya mwana wanje ari. Mama humura azaza mukazana mwiza kandi vuba. Buriya nawe ari kubyiga. N'ibintu byabaye maze. Eric arantengushe. Oya. Ubu sinazabona kuzukura urugendo rwe. Kumuri kumvuga cyane byagenze utera. Mama yakamejeje. Urashaka? Gashaka buzukuru. Oya. Nuko umushaka. Ndababwira mama. Wambwira ukuntu waba utuye mu nzu wagira ngo ni mu ijuru. Yego. Intebe mwicaraho zimeze nk'ibyo mujyana. Hasi bari kuhirebera. Mu bikuta bari kuhirebera. Ukaba nta mufana ufite. Umufana? Ndashaka umukazana. Mama, ibyakazana se bizaba biza nta kibazo. Ariko umuntu uzamubona nta kibazo. None ntazabona kuzukura ubigenza ute? Cyangwa mama uzamushakira uwo mu cyaro. Kugira ikibazo. Arahari. Tuzi uruhuke. Oya. Nta kibazo mukazana arahari. Umukobwa wa Suzana arangije amashuri. Uramwibuka Suzana? Ndamwibuka. Arangije amashuri. Ngo yenda kuba mwarimu. Umukobwa wa Supesi ni umuganga. Ariko mbwira, ubu wabuze umufana. Mama, nta kibazo. Nimara kubyigaho uzabona mukweretse. Nasubagira ngo uzabyigaho se nta mashuri uri kwiga ngo uri kwiga amashuri yo kuzabona umugore. Urashaka wa mukobwa umbwira twatabutse mu cyaro wabonye ijya mperera yambaye mama. Urani ushaka ko bari nzana koko? Yambaye impenore. Yambaye impenore mama kandi urabisinga abantu bambaye impenore bose. Abakobwa bose nagenda mbona ngo bambaye ubusa. Zera impenore zo nagagine. Ubwo rero ubwo umukobwa wa Suzana cyangwa wa Patricia abo ni uzazana. Mama nta kibazo. Humura rwose umukazana nzamukwereka nta kibazo. Ubwo rero weho mbese tuza. Ubwo rero bundi turasubira mu cyaro. Nje kuganira na Suzana. Muvuga iki mama? None. Ujya mukobwa we ni dogiteri. Oya, umukobwa wa Suzana ngo yenda kuba umwarimu. Urukundo rwenda kuba umwarimu rega mama mu cyaro nawe. Wa Sipesi niwe muganga. Okay. Mama nta kibazo tuza ntare. Manzu uruhuke umanze mbese tujanaga mu kizi. Sara manza akutembeze n'umugi. Uzabona ubyarimo abantu benshi nta kibazo. Sigaye niga kuririmba. Sigaye ndi umuhanzi. Umva stade yose igahagarara ikavuga ngo Sara Sara Sara. Ni ahantu nyine tutatwakoresha. Yego mama nsigaye nkubita beats. Reka nkubwire aho gakeya ngo ngo tuva sitade bigoye none uri kwangiza inoti. Umva abafana basamuka. Oya mama njyewe mama ibyo nibyo asigaye abamo akunda kuri bayizade mujya mva kuri radiyo akubitaga ibiti gerageza agashwanya inoti. Uzabimenyera uzajya ubyumva rimwe na rimwe bazaba babigucurangira ubyumve. Ahubwo abaye muri akaririmbo tugiye kubyina ntabwo mperuka kubyina. Twaje yemwe none ntabwo hano ntabwo babyinaga yemwe none barasimbutse mama. Ngo Mama nawe. Umva n'akandi ngo munsi y'igiti k'ipera Yesu urayizi. Mama nzakwigisha. Bagumye muri ayo tambagiza mama mu nzu, mwereke uko ibintu ahajya araba yicaye, mwereke ahari burare, mbese gahunda zose zimwereke zo mu nzu. Nta kibazo mama, nanjye ndi guteganya. Yaratangiye kumbwira ukuntu hano mu mujyi habaga amapera sha. Nta kibazo mama. Mu Ruhengeri. Nta kibazo, genda agutambagize. Urakoze mwana wawe. Uruhuke uruhuke ruhuka. Sawa ntari. Badudu. Karame. Ariko mwana wa reba iyi safuriya ya nijoro koko ikaba ikiri mu bugari bwa nijoro koko mwana wagiye ugira isuku. Ariko ma nawe sinzi ni wowe watumye nayitumbika ngo uri kuyikokora ngo ibi ni ibiryo byose ngo bigiye gupfa ubusa. Wowe watumye ntayitumbika mana, kereka nyishyiremo nyitumbike. Yitumbike neza. Mwiriwe. Yego. Yego. Amakuru ni meza. Ni goronome uyu murenge wanyu. Ye. Uwo ninde mwana we? Muraho neza. Twari turi kurya akagori. Muryoherwe. Umukobwa wawe ni goronome. Rero ngiye kubaganiriza ku bijyanye n'akarima k'igikoni. We murakoze. Murakoze nta kibazo. Turi mu buryo ki akarima k'igikoni kameze no kubagura ku bijyanye nabyo kugira ngo haboneke imirire myiza. Ariko akarima k'igikoni twebwe turagafite. Twakageraho tukareba. Reka nze nkakwereka. Ubu buboga nateye rwongera amaraso. Mfite n'isogo, nateyemo n'ibishyimbo, mfite n'ikidodoyi. Ese ari akarima k'igikoni karenze akana. Ni byiza muragafite. Icyo tugomba kubahuguraho ni uko akarima k'igikoni urabona ibishyimbo birakura bikazamuka bikazitira za mboga ntizibashe kubona umwuka zigasaza vuba. Urabona kuko zahise zisaza nuko zivangavanga, kandi nta fumbire wibuka kuzishyiramo, ufashe ifumbire y'ibishingwe ugasasamo neza ibishyimbo. Ubwo ukumva byo ntabwo bigomba kuza mu karima k'igikoni, ibishyimbo bihunga ukwabyo nta kubivanga. Bamara gusasamo ifumbire y'ibishingwe ukorosaho itaka, none imboga ukazishyigikira. Kugira niyo mpamvu usoroma ukabona nka zino zisoromye nka kangahe gatatu kane ukabona zashaje. Ngo urongeramo ifumbire ry'ibishingwe, mwongere mworoseho itaka rya fumbire ry'ibishingwe, nimara korosaho itaka deni imboga mureke zimanze zikore atapara kongera kuzisoroma zitari zakura kugira ngo zibyibuhe. Ibi bishyimbo byo ntiba byemewe mu karima k'igikoni. Nawe urabona ko imboga zashaje kubera ibishyimbo mwasizemo bigenda bifata intungagihingwa yawe y'imboga, ibyo bigahita bizinyunyusa kuko byo bikura cyane. Urabona imboga zikanyunyukara zigasaza vuba, mwasoroma kabiri ukabona ziranze. Imboga zose waragerageje, ariko ibishyimbo nta fumbire uziha, ibyo ugomba kongeramo ifumbire kugira akarima k'igikoni kabe ari keza, nawe ukabona ko kari smart. None se ubu twabirandura muyobozi? Ni ukuvuga ngo ibishyimbo bigomba kuvamo ukongeramo ifumbire ukorosa itaka kugira ngo izi mboga zishibuke zikure neza uko zitangiye gusaza. Uri kubifata mu mutwe. N'igihe cyo kujya gusoroma imboga ntabwo musoromesha intoki, ufata icyuma ukagenda ufata uruboga ugiye gusoroma ugakata. Noneho mu gihe cy'izuba ufata ushaka isaso ugashyiramo ifumbire, kuri ya fumbire ukarenzaho isaso kugira ngo inkoko cyangwa izuba ritamanuka bikagera mu mizi. Haba ufite n'inkoko zitaraha imizi ikaja hejuru, noneho ukongera ugasasira ubundi ugacucira ariko wagize ute wasasiye kugira ngo utabura imboga mu karima k'igikoni kubera ko izuba ryavuye. Murabyumvise? Kandi twagira umusaruro mwinshi twatwijyana no kwisoko. Imboga izi akarima k'igikoni kaboneka nini. Ntaguramo n'amavuta yo kuzikaranga. Amavuta gusa. Akabonekamo n'umuceri, akaboneka n'iki. Akarima kagutunga kugasagurira n'isoko. Igihe wakitayeho wagakurikiye neza. Tukarya n'umuceri. Ibaze twari umuceri. Ndumva ari gutyo bimeze. Ubutaha rero ndi kugenda nyura ndebe ukuntu bagiye badukora hirya no hino mu baturage. Nzongera ngaruke ndebe ko ibyo tuvuganye mwabyumvise. Uzasanga nazitetse nakarangishije n'amavuta nzaba nakuyemo umusaruro n'uwo muceri mugaburire. Sawa muzaba mukoze. Urakoze cyane. Ubutaha nzagerageza ndebe ko mwabikoze. Uzasanga ibintu twabiteguye neza. Ubwo tugize amahirwe tukabona aho kubitwigisha, nuko tutari tubizi. Rega mu cyaro dupfaga kwikorera ibyo twiboneye. Ntacyo urabona na muri abakongeramo n'urundi ruboga nk'uyu mukobwa wawe akajya gushaka nyine Nyampinga. Akajya gushaka hari zino dore muko muno kureba aha wakongeramo uruboga na hari ukongeramo urundi. Wabyumvise? Nabyumvise turazongeramo. Sawa noneho tuzagaruke. Tuzagaruka muko tuboga uzatwongeremo kugira ngo bimeze neza. Mama uzamwibutse ko tuboga atwongeremo nta kibazo. Nzamwibutse. Sawa sawa sawa. Kandi yamwirereye se. Sawa sawa sawa. Okay. Ariko ntuzatinde. Nzaza mpora nza kubareba mbasura kugira ngo aka karima k'igikoni ka mukecuru kabe kameze neza. Mama wiriwe, wasinziriye mu ntebe se? Mama, wiriwe ute? Ko wasinziriye mu ntebe? Mwana waje? Yego mama naje. Mwana wa, irungu riranyishe pe. Ngira ntya, nkaba ndihengetse, nkaba ndasinziriye. Yego. Ino nta bijura bibagaye maze hapfuye. Oya nta bajura bahari, abari abashinzwe umutekano. Umutekano gusa hari abinjira mu cyaro wirirwa wikwigira agafunguzo. Ntare. Uzi. Yego. Aha. Bafite ubwo byo mu cyaro kuko n'amagambo ndi hamwe n'abasipesi. Umuntu agiye kumuguza kubagara, undi nawe yaje kumwishyura guhinga. Hano mama, izi mpamvu nabuke mu cyaro. Mama ni ukugira ngo uruhuke. Kongera kubagara kugira ute nzajya nishyura abakozi babigukorera, ariko n'ikindi ndagushakira umuntu wo kuza mwirirwa muri kumwe hano muganira, ndazana wo kuba muri kumwe mama. Ntiwumva mwana wawe ko noneho wageze akenge zana n'akazana tujye turirirwa na hano. Mama ntabwo mvuze umukazana, ndi kuvuga umukozi wo muri akora imirimo hano mu rugo munaganira, azajya kumarira umuntu nta kibazo. Umukozi? Umukozi mama. Umukozi hano uzari imirimo ko tuzahinga. Niyo mama, ngwe ateke, akorope, agufurire. Uri kuvuga umuyaya? Umuyaya si. Mama rero ngo nzara mu kazana aka kanya. Ibyo sinabwiye ngo ariko nzakubwira nta kibazo. Ni kubwira umukozi rero ni wo kugufasha. Nakundi. Mama ntari bingira ikibazo rwose. Gusa agakobwa kanjye ko ni kare kataha. Ubwo yagize amasomo menshi simbona ari bose yaje. Mama, waje. Naje kare mbona uragize. Urisinzira nakakwija ngukangura. Cyane wanjye hano habirungu. Ukumbe ba stress. Uzi ko nsigaye ndarota turi kumwe n'abasipesi turi kumwe na kabo. Yego. Mama ndagusira kwenda kuza. Birumvikana. Ariko ngo baranzanira umuyaya hano ni bo. Cyakoze umukozi waze kufura ko ndanaje yakoze ko nareka nagusiga kubera gufura. Siga nzaha. Nizere ko uzanzanira umukobwa w'umuzungu. Ndiko nawe warabaye umuzungu. Ariko mama uracyasetsa rwose ni nka kera. Dore umuhungu wawe rero ngo yahisemo kwikorera kigoronome. Narumiwe. Reba kampani afite, urebe alimentation ibiki byose ahantu wakora ku buryo wakwicara. Ariko rwa rushorerane rw'abantu ruherutse kuza hano bakambwira ngo baragukorera, bara bose baragukorera. Mama bara bose turakorana, hari abo bakora mpara ku isoko, abandi bakora ibindi bitandukanye. Umunsi umwe bazagutembeza mwereke nyine uko akazi nkora n'ibyo bari abantu wabonye bageze hano baje kundeba, ibyo dukorana n'ibyo bankorera, ndumva nta kibazo. Mama, urashonje? Reka ndananiwe. Kwirirwa muri iki kizu wenyine. Baba muraganira karanye kureba ko mba nakwihengeka nsinzire. Genda uruhuke. Umugoronome tuziranye. Si ubwo uba wiyumva ute kuri tera mu cyaro twarakivukiyemo ukagisubira? Uvuze ngo icyaro nahuye nk'umukobwa, nimubwira ngo umukobwa umanza feeling kumbe umukobwa. Ego umukobwa ndeba kujyanye ibicameza tera. Umva kabisa umukobwa mwiza ewa inzobe n'igikara. Umva uko asa ariko ni mwiza byanyuze kabisa. Shara yandikona yagushiguye gusa. Zamanze urabona imico yeta tarebera inyuma ugasanga we. Oya ntabwo abanyacyaro bakunda kuba nabi. Ntabwo ari nka tuno dusadunga two mu mujyi umara kuvugana rimwe kabiri ukabona dutera imibare y'imitungo. Noneho bimubwira ndetse nkaza kongera kumuvugisha. Bro nyine uzabanza umurebe neza muri mico ye ubone kuzamubwira. Ubundi se ko mbona bafunze uzashaka no kumubwira ko umukunda, uzashaka gutereta. Uravuga gutereta? Yemwe koko. Njya mbona uba uri aho tuje ucecetse wibera mu bintu bya bizinesi no guhinga n'iki, uzabishobora? Nyuma ya stress y'akazi ntabwo ibyo byananira kabisa. Okay. Wakunda umuntu ubwo kubimubwira bikakunanira. Shanza umfata nk'idage kabisa. Mbese reka nkubwire aho utuje. Umfata nk'idage gutuza noneho gutereta ni ibintu bitandukanye. Kanegereza ndebe ko nzakunda. Rindira gake. Kananjye njya muri dushe. Kumva ntameze neza ku buryo njya muri dushe. Sawa nare. Sawa. Papa uranyumviye iki kinagazi ngo ni sister kimwe ntanashobora gutereta ariko uretse ndaje shemeza bana mama babiri bamvuga batabona baza no kunsura ariko ntacyo ndaza ndumwereke kuko uriya mwana nawe azamukunda kabisa ndetse na mama azabyishimira pe. Sister. Karame. Simwe nasanze kwa mukecuru ruguru turi mu kazi turahugura ku by'akarima k'igikoni. Ni twebwe. Nitwa Eric. Ni nitwa Madu. Witwa Madu. Okay, byoroshye no kwivugira Madu. Nishimiye ko baduhuye. Ese Madu mufite telefone se? Nta telefone mfite ariko iri mu rugo. Ntabwo nayigendanye. Nayigendanye. Okay. Wampa nimero yawe se? Naza kukuvugisha ndangije akazi. Madu. Byiza tubuze kugamba. Tubuze kuvugana. Ubu Munyana yegereye mu mujyi, ubu ngubu ari kwirira amafiriti ga Kinigi, naho njye dore utuntu ndi guhaha. Munyana umuhungu we yamwoherezaga udufaranga akajya kungurira, ngataha nibereye mu kimwe, none yarigendeye. Abandi bakibyarira neza, yagiye atampaye na nomero y'umuhungu we ngo njye ndamuhamagara. Ariko biriya bishimbo yasize ateye, nzajya ndaja kubisoromamo umushogoro, biriya birayi birimo nzajya ndaja kubicukura mbijyemo imishoro. Yego. Meze neza, karibu bwite. Nihutaga ariko reka nicare abashyitsi badasubirayo bakaba bari batumye imbeba zinahema ikongera numva. Nta kibazo. Umukecuru se nawe? Umukecuru nawe uri yegeye kumishingirizo. Ariko akunda imirimo pe. Mama akunda gukora, bagiye gushaka imishingiriro. Mu buzima si wowe busanzwe wumva bumeze. Meze neza nta kibazo. Cyane byiza, naje ngize amahirwe nsanga utajyanye na mukecuru. Siniriwe. Ndimo gutunganya no mu rugo. Ubwo nyine agenda wenyine. Bw'amahirwe Imana nyine impaye umugisha bituma nanjye mpagusanze. Nzone umugisha wo kunsanze mu rugo. Umugisha wo kuba mpagusanze kabisa. Icyo bitwaye nta kibazo. Uyu munsi naramakanye amashati. Byashoboka. Buriya se Madi. Karame. Uzi ko uri mwiza. Yesu. Murakoze. Ni byiza ubwo mbona nawe kumeza iki. Usanzwe se Mado. Nyine keretse umuntu abikubwiye, ariko ntabyo narinzi, ariko ubwo ndabimenye kubera ko mubimbwiye. Urabona umunsi umwe wazagutwara tukaba twatemberana gake. Ubwo se ntahehe? Ke twagera mu mujyi gake. Icyo byagutwara se? Kuva navuka ntari narenga muri iki cyaro. Ntacyo ubwo udashaka ko wajya mu mujyi utembera mu cyaro nta kibazo. Burya nta kibazo ngenda hano. Badora umwana mwiza kabisa. Yego. Murakoze. Nizere ko utambeshye ntabwo ntari. Oya ngenda hari neza ntaganza. Rero ariko ndumva kaka nimero kahise kajya kuba muri mobile money. Yego. Ngaho reba kuri telefone y'iwawe. Ndumva ndabona bikunze. Yesu we. Ayo mafaranga yose nayimpaye. Mato ntacyo uraza kugura ka fanta nyine. Yesu we. 15,000 byose nayikugura fanta. Mato nta kibazo. Murakoze cyane kuri ayo mafaranga. Ntacyo bitwaye aka ni akamutoto nta kibazo. Reka njye kubwira mama. Mato urakoze cyane. Ngiye kubibwira mama, uzi ko na mama aya mafaranga atari yayafata mu ntoki. Kumbwira ngo Nimutaga rero banyemereye ko twazatembera. Rero sawa nyine ngaho genda nanjye mpamagare mama njye kumureba yagiye kwikorera imishingiro. Bimeze neza. Murakoze. Mama, kuri televiziyo se? Ko biriya bintu bari kwikora mu nzu ari byo wirirwa mu mwana wawe. Kuko hari nabonye uri kwigira gutya. Oya, baraciriritse. Njyewe ninjye urenze. Nuko ndi kwisiga. Utu tuntu rero tugira umuntu neza, tukajya kuri stage ameze fresh. Mpamvu wabaye umutuku. Njyewe muba wisize. Mpfa. Nako ni ibidafari. Oya, ni friend pe. Ako mama, ako ibi bintu bizaga nawe urabona. Turebe ukuntu nawe. Yego abahungu bakoye. Sha, uzi ko nawe umeze neza. Ni ukuri. Hasi undi kuri umunyacyaro. N'abamere b'inaha mu mujyi. Noneho iyo ugeze mu Ruhengeri neza mu mujyi. Urabona abamere mungana bameze fresh bambaye amapantaro. Ego yarugabuye. Ariko narababonye icyo gihe mu nama. Erega nawe nuko ukiri hano mu cyaro. Nako ari gukiva mu cyaro. Zasirimuka none ubwo ngubwo hari nk'igihe mbese iyo wambaye uri gukwiye kwinigagura. Iyi ngiyi ni high waist. Nizo zigezweho. Cosima, biriya bintu usanze ndi kureba. Uvuze ngo ntabwo ukora nk'ibyabo ngo wowe urabarenze. Ni bagufi. Umva noneho turi kuri stage ni ukwambara aha Nyereka turebe. Mwereka imyenda. Ubu yabyina turebe ukuntu ubyina. Ubundi kwihuta nzakubyinira ubutaha. Tugiye muri shomande. Nasi ko ndi kubona amasaha yose yamariye muri ibyo byina ndebe ibyo mugiye kubyina. Nzabikwereka bari kumpamagara. Ahubwo simbwira. Na n'ubu Eric nta kintu yari yibwira. Mama njye rero ibi bintu wari uri kumbaza ntabyo nzi pe. Eric kugira ngo azakubwirira mama. Ariko ntabwo umwana wanjye bamuroze. Oya nta kibazo afite. Ariko akubwira. Nzakubwira wowe ntugiramo ikibazo mu minsi iri imbere uzamenya. Kuko bimwe ufite akamwenyu buriya karahari. Abakuru bazayakwihera. Mama rero nimba nta kindi kintu ari ufite cyo kumbwira ndagenda. Sawa rero amasomo meza twanze kumbyinira. Ntabwo ndaza kare. Amasomo narangira turahita tujya muri show. Sawa. Kubanza abana banjye bafite ikibazo. Hari uyu ngo ni Zahabu City, hari Eric Teta byaramunaniye. Mana we, ntabwo nzicaza n'icanzanye mu mujyi. Ariko mu Ruhengeri ni heza. Mama we, wishimye. Narakubwiye uranseka ukanura amaso uranseka. Rwose mwana wawe wanyweye suruduwiri byagenze bite? Reba ubundi se ndi kukwereka uzi gusoma mpereza no gusobanurira. Ngaho sobanura. Wa mugoronome. Uwe mugoronome? Wa mugoronome waje kureba akarima k'igikoni. Uyu munsi turarira ku maparato y'Imana. Bwira mwana wawe unyicisha amatsiko. Erega mari nkubwiye sibyo? Kureba mugoronome waje. Ikibazo by'akarima k'igikoni. Kumureba. Avuga ngo ejo duherutse guhu ariko se ubundi banzumbwira wari kumubona ariko ndeba. Yagiye bwa mbere. Ntago nabyitaye. Rero ngeze ntumpaye amafaranga. Yaguhaye amafaranga? 15,000. Umva uyu munsi tariki imboga zikaranze, umuceri, ifiriti nk'abandi bakiri bose. Umva urahita ujya kugura amavuta icyambere turarya ni ifiriti. Umva nanjye nibyo ndi gushegera. Turarya ifiriti. Ariko mareka nkubaze. Ubundi iyo umuntu yakunze umuntu aba ameze nka gute? Si mwana wawe ukumva bimeze gute? Nyine wowe mukuru. Uri kumva wakunze se? Nyine sinzi ko ndi kumva ameze nyine twumva nahora ndi kumubona none iyo duhuye nkimita numva mpindutse nkumva ndishimye mba twagumana nkumva ntabwo yagenda mine we none yagiye mpita numva mbigize imbeho nkumva sinzi ukuntu ndi kumva mbese byancanze nyine unsobanura nk'umuntu mukuru. Uko biza ngo ni malariya. Mama nawe ubwo byaje da ubwo rwagurumye. Yego. Nuko urukundo ruza. None se ko abanye na benshi ba Rudoviko na ba Rudomoro hari uwo warebye ukigira wumva ukonjereye cyangwa ukumva uranezerewe? Abariya se hari abaturage nkanjye hanyuma ariko rero n'ubuki iba cya Rudoviko kizi guhinga mwana wanjye. Shama kizi ibaze nyine ndi umuhinzi nkagenda kubara n'umuhinzi ubu ntabwo twaba ntabwo nasanga ibaze nyine ntabwo babana na cya kintu warize kitari Rudoviko kirahinga shama kirahinga ariko kinyiguriraga n'agasururu ariko wenda uramukire wazakuzanira na fanta wari wayisoma umunsi ndayikugurira turayi umva ndayikugurira base nanyweye fanta umva uyu munsi icyo ushaka cyose urakingura amafaranga ni menshi none ibibazo aya ngaya mpaye nta n'ikintu twari twanapanga hari igihe uriya nawe yankunze ntabwo umuntu yapfa kuguha amafaranga atagukunze ibaze ahita ngenda tukajya mu rugo rw'abakire wasanga ari bari mu mujyi nkahita nkukura muri iki cyaro umva mise mihigo umuhigo iki cyaro ngomba kukigukuramo tukazajya mu mujyi maze twagiye mu mujyi tugomba kuzajya ibaze uriya mugoronoma nkunzi nkazajya mu mujyi bari abakobwa gusa twirukana akazajya aravuga ati ngomba tuti yabaye madamu goronome nanjye nkaba mabukwe ya goronome. Njyewe ni ukugengera kuri bya Rudoviko mbikubita umugeri nkabikubita uwundi. Ubwo nanjye nazajya mbanyuraho nambaye ibitenge, yarangurira inkweto zihagaze, ubundi nkajya ngenda ndivuna. Nanjye ndi inyuma yawe gutya. Turibura. Umva nta n'uwazongera kuvuga. Ariko guhera uyu munsi turayobora 15,000 ko ntigeze nyafata. Ngereke nkubwire ukuntu turarayobora. Tugiye guhita dushaka umukozi yikorera iriya mishingiro yose azayishingira. Azayikorera ubu nibyo twari turi gukora mbisubikiye aho. Aho nabonye amafaranga sinkirirwa ndi gupagasa. Ahubwo ubu tumanza dupanga ukuntu tugiye kuyakoresha. Tugiye kugura amavuta, tugure intoryi, tugure inyanya, tugure ubunyobwa n'udukaroti. Ubundi se byo byagenda n'5,000. Nkubwire ukuntu tugiye kubigenza. Tugiye gushorerana, reka ngende mbanze njye gukaraba. Tugende kuri wa muntu hahandi bajya babikuraho hano kuri telefone. Noneho ntaduhe za zindi z'umutuku byazitabanye. Agenda duha za zindi za 500, 1000. Oya kuko duza 500 gusa nizo ziraza. Ya ngo bibe byinshi. Nitujya gukora tugiye kubara babona ibifaranga ari byinshi wenda atangire ikibazo yatwishe umuzungu. Tukabazaturoga ndakoraye. Nta nubwo turongera kugura uturayi dutoya, ni ukugura bya bindi binini, bya bindi tubonaga kwa Ntuza bari gucuruza. Umva biriya nibyo tugiye guhita tugura. Ubundi niturangiza ndagenda njye kugura agasururu. Wenda tukagenda bwa rimwe, wenda agasururu nako turakagura tugatane turakanywa tumaze kurya. Tugenda tugura umufanta wicare uyinywe nanjye nyisome, ubundi twumve uko Yesu agira neza. Yego ndabizi. Namubwiye aze kubikora. So ikanshitse sinzi uko byagenze, ariko wanyuma ukabireba ukaza kumbwira uko bimeze. Sawa, akazi keza. Sisi bimeze bite se? Neza neza, ahubwo se yego ntugize kumva bitse imitima byagenze. Uravuga karubone ndi kuri telefone? Yego. Ese nta kibazo cyari kirimo? Erega sinakubwiye. Mado mu mutwe numva Mado wowe? Wa mukobwa nakugeze kukubwira. Nabonye yitwa Mado. Nubwo ariko ari ugikomeje kugusaza. Eba. Urabyumva ni iki? Ese ubundi kwirirwa wigora mbona uhangayitse wamubwiye ko umukunda bikarangira. Bana bo mu mujyi se ko ari bo bashabutse bageze munyacyaro ushobora guhita ubimubwira ugasanga narabyanze bigize ati oya, aho kugira ngo wiyime kandi ukwima ahari uzabimubwire abyanga ariko wabivuze kugira ngo uzajye uhangayitse uzabivuge. Erega hariya niho nkorera akazi, hano ni kuri field, ushobora kumubwira yabyanga mu cyaro ngwino iwacu yarambi ariko aya ndagusangira ntabwo azabyanga. Wowe uzagende kandi nawe ntuzagenda wambaye ibikoti, wenda uzagende nk'ugiye mu kazi genda ubimubwire ntabwo azakwanga agenda abizi. Wanamunyereka uwo mukobwa agutesheje umutwe. Shana umwana mwiza. Okay. Zabivuga. Okay. Next weekend nzagerayo ndebe mbimubwira. Okay. Zabivuga. Bon. Weekend nzahaca nzabikora nta kibazo. Nzamubwira niba yaraguhaye cyangwa ataraguhaye. Ntari nzumva nawe. Mama. Ibyo abana banjye bavuze. Mama se wabaye. Wowe wishimye mama? Agakazana kagiye kuboneka we. Ariko mwana we. Yego mama. Nizere ko baba abakire bafite n'imodoka.